Muraho neza nongeye kubakira kuri Tekaneza TV ku bashyashya ni karibu cyane muri isanga ku basanzwe bari hano namwe bizera ko mujya muryoherwa uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora guteka umuceri urimo imboga amashaza n'ibindi birungo waba ufite bitandukanye ku birungo ho biterwa n'ibyo ufite cyane cyane ahangaha turareba ku muceri n'amashaza ahangaha rero amashaza twayatetse tubanza kuyateka agashya akumuka tugakuramo amazi hano ku safuriya ku ruhande mpafite isafuriya irimo amazi ngiye guteka abanza yabira haza gushyiramo umuceri uronze neza umuceri rero tuza guteka ni umuceri usanzwe w'umweru turafata amazi nabira dushyiremo umuceri nakunyo gakeya kugira ngo umunyu utaza kuba mwinshi ku bantu badakunda umuceri nyine utarimo umunyu hari abantu bakunda umuceri utarimo umunyu na mukeya amazi yacu rero yabize maje kubira icyo tugiye gukora tugiye gushyiramo umuceri twabanje kuronga ku ruhande usa neza ufite isuku hanuri twabanje kuwoza ahangaha rero tumaje kuwushyiramo tugiye kongeramo kakunyu gakeya ku bantu badakunda umunyu bashobora no kureka nta kibazo ngiye nkunda nyine umuceri urimo akunyu gakeya noneho nitubirangiza gushyiramo turapfundikira duteka umuceri ku muriro mukeya biba byiza utetse umuceri ku muriro mukeya ushya neza cyane kuruta uko uteka ku muriro mwinshi uba ngo uraza kugabanya nyuma hano umuriro uri ngewe ni umwe wa nyuma niwo ntekeraho umuceri bituma umuceri ushya wumutse udashiririye ahangaha urabona ko ugiye gushya ariko ntabwo urashya neza utangiye kumuka ariko ntabwo urumuka neza turaza gutegereza rero umuceri wacu wumuke neza numara kumuka tuze kuwukuraho tuwushyire ku ruhande bibutsa rero ko ugomba gukoresha umuriro mukeya ukoresha imbabura nawe yakoresha amakara makeya yasigaho amakara makeya kugira ngo umuceri uze gushya neza wumutse nta kibazo ufite aha urabona ko umuceri wacu wabonetse urumutse umeze neza ntabwo wigeze ushirira nk'uko mubibona ahasigaye tugiye gufata uyu muceri tuwushyire ku ruhande ubundi dutegure za mboga zacu tuza kuvangamo ndaza gukoresha rero nanone poivro y'umutuku iy'icyatsi n'iy'umuhondo ibitunguru ndetse na karoti ndaza kubivanga muri amashaza yanjye ngiye gutegura ni ukuvuga ngo tugiye gutegura imboga ku ruhande turi buze kuza kuvanga na wa muceri twateguye uteretse nawo ku ruhande turaza gukoresha rero amavuta makeya ku buryo nyine ataza kubamo menshi mu muceri wacu ndetse no mu mboga tugiye guteka turaza kuyashyiramo ashye narangiza gushya tuze gushyiramo ziriya mboga zacu turabanzamo karoti kuko karoti zimara nk'izikomeye ugereranyije n'izindi mboga dufite hano turanzamo karoti zibanze zimere nk'izihiyeho gato cyane nanone murabizi ko atari byiza ko imboga zishya cyane ntabwo ari byiza niyo mpamvu tutareke ngo bize gushya cyane turashyiramo karoti nyuma ya karoti tuze gushyiramo n'ibindi tuze kubikaranga kugeza bihiye turaza kongeramo rero nyuma yo gushyiramo karoti turaza kongeramo na za pavuro zacu yego niturangiza tuziteke kugeza nyine ku rugero zihiye ariko zidahiye cyane kuko atari byiza ko nyine bishya cyane iyo bizihiye cyane ntabwo ziba ziryoshye n'intungamubiri yazo ntabwo iba ikirimo nk'uko yakagombye kubamo rero ni byiza ko uziteka ariko ntizishye cyane turaza rero kuziteka hagati y'iminota nk'itatu cyangwa itanu ziraba zihiye ku rugero tuzishakaho zidakabije nyine gushya cyane zihiye mu rugero suri hano nashyizemo karoti idakase neza reka nyikuremo ndabonamo n'indi reka nayo nyikuremo ntabwo zari zikase neza ndabanza nzikate neza ahangaha rero ni kuziteka bisanzwe kugeza nyine kuri rwa rugero nifuza ko ziza kuba zihiye neza ibitunguru rero ngewe ntabwo mpita mbishyiramo nyuma kuko nkunda ko nyine iyo ubishyizemo mbere birashya cyane kandi iyo bihiye cyane ntabwo biryoha niyo mpamvu mu gihe poivro na za karoti ziza kumera nk'izitangiye gukucagurika
hamwe uba wumva nyine ko zimeze nk'izigiye gushya ngiye nibwo nzakongeramo ibitunguru kuko ibitunguru ibyo biroroshye bihita bishya ku kanya mbishyiramo rero nyuma kugira ngo impumuro yabyo nimbishyiramo ize kumvikana neza kandi bitanahiye cyane nabyo kuko bishyiriyemo rimwe na poivro byashya mbere ya poivro na za karoti niyo mpamvu ari byiza ko uza kubishyiramo hasigaye igihe gitoya kugira ngo bitaza gushya cyane. Aha urabona ukuntu bisa neza aya mabara yivanze umuhondo icyatsi umutuku wagize amahirwe yo kubibona rwose bituma bisa neza cyane ariko utanabibonye wakoresha karoti ugakoresha na poivro y'icyatsi ugakoresha n'ibitunguru umva nabyo byose bifite amabara atandukanye ntabwo byose bisa nabyo nyine biba bisa neza. Turaza kongera muri rakunyo gakeya umunyu ntabwo biba byiza bitetse umunyu mwinshi kuko abantu bose ntabwo bakunda umunyu mwinshi uteka akunyu gakeya ku buryo waza kuwukenera yaza kwiyongereramo aramutse afite umwe wo bakoresha ku meza ariko hari igihe uteka umunyu mwinshi ukaba wananira abantu bagiye kurya ibyo wabatekeye. Aha rero turakoresha akunyu gakeya niturangiza dukomeze tuziteke ku buryo ziza nyine kugera ku rugero dushaka rumwe zidahiye cyane kandi nanone zitakiri mbisi. Ikindi wenda nababwira izi poivro twakoresheje zose ziraboneka hano mu Rwanda izo ntekereza wenda zigoranye ni izi z'umutuku n'icyatsi n'umuhondo izi z'icyatsi zo murazibona hano hose muri quartier turazibona ushobora kuyibona kuri 50 cyangwa 100 bitewe n'ahantu waguriye izo ntekereza zihenze izi zindi zo zijya guhenda ugereranyije n'izi z'icyatsi ariko nazo ziraboneka cyane cyane mu masoko uzisangamo. Rero turaza kongeramo ibitunguru inyuma nkuko nari nababwiye ko ntakunda ibitunguru bihiye cyane bishyiramo ari uko mbona ko nyine ibindi biryo bigiye gushya. Aha rero nongeyemo ibitunguru muri za mboga zacu birakomeye bisa neza urabona akabara ukuntu kabaye imvange nyine ya bya bintu byose ukuntu isa neza byonyine no kubireba urabona ko biteye apeti biteye apeti. Rero turakomeza tuvangeho gatoya noneho kuko tudashaka ko bya bitunguru biza gushya cyane ntabwo bimaraho akandi kanya ugereranyije n'akanya za poivro na karoti byamazeho tubiraze gufata umwanya muto cyane ubundi tuze kongeramo ya mashaza yacu nayo twe twatugushije ku ruhande ari ku ruhande ubundi turangiza tuze kubivanga na wa muceri nanone twatetse twashyize ku ruhande. Icyo tugiye gukurikizaho rero ni ugufata aya mashaza twari twatogosheje ari ku ruhande tuyavange na za mboga zacu ahangaha tumaze kuyashyiramo tugiye kuvanga umwanya mutoya kuko amashaza arahiye n'imboga zacu amapoivro ndetse n'amakaroti na bya bitunguru biri ku rwego dushaka ko biza kumera ko ntabwo bihiye cyane nk'uko amashaza ahiye ubundi niturangiza kubivangaho iminota nk'ibiri biraba ari amashaza ari n'aya mapoivro yacu na bya bitunguru byose biraba bimaze kwivanga neza biri ku rwego rumwe niturangiza tuze kubifata tubivange na wa muceri wacu naho twatetse uri ku ruhande. Tugiye gufata rero za mboga zacu zirangije kuboneka tuzivange na wa muceri wacu w'umweru twatetse nta kindi kintu twashyizemo uretse umunyu. Ibi biratuma nitubivanga amabara yacu yose twashyizemo agaragara urajya ubona umuceri w'umweru uri kumwe n'ibintu by'icyatsi uri kumwe n'ibara ry'umutuku uri kumwe n'ibara ry'umuhondo biraba bisa neza cyane. Aha rero bisaba kuvanga witonze kugira ngo umuceri wacu utaza kumera nk'ubugari gusa kuko twawutetse ukumuka neza ntabwo byapfa koroha ko uza kumera gutyo nk'ubugari biraza kumera neza. Ahangaha urabona ukuntu ugaragara neza cyane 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 kuwutegura urabona ukuntu bisa neza cyane
twashyizaga persile urabonamo twatubara twose twavugaga umweru noneho umuceri nawo kagaragaramo birasa neza cyane. Rero murakoze cyane ndizera muza kubikora mukaza kumbwira ukaza kumpa comment z'uko byagenze murakoze cyane. Kubashyashya mukigikire mukora subscribe mushare ino video kugira ngo abandi bayibone ndetse munakora comment.